Ngusuhuze cyane nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza nkubwire ko ngarutse Shangazema Claudine kuri Sec Channel kugira ngo tuganire ku bintu udakwiriye gushingiraho mu gihe ufata icyemezo cyo kurushinga, kubera ko uramutse ushingiye kuri ibi bintu ntabwo uba ufashe icyemezo kizima. Biba bisobanura ngo n'urugo ugiye gushinga rushobora kuzazamo ibibazo, cyangwa se rushobora kuzasenyuka vuba, cyangwa se ushobora kuzarubamo utishimye ugasanga nawe utangiye kuba nk'abandi bavuga ngo niko zubakwa, kandi mu by'ukuri atari ukuvuga ngo niko zubakwa, ahubwo burya urugo ruba ruryoshye, urugo ruba ari rwiza. Urugo ni igihe uba usigaje kubaho mu buzima bwawe, bisobanura ngo icyo gihe usigaje kubaho wakagombye kukibaho mu buzima bwiza. Nta mpamvu yo kukibaho mu buzima bwo gutongana, bwo kurakaranya, bwo kwirukanka, ubuzima butaryoshye mu yandi magambo. Hari ibintu bitandatu rero udakwiriye gushingiraho ufata icyemezo cyo kurushinga, kubera ko uramutse ubishingiyeho mu gufata icyemezo cyo kurushinga ushobora gushiduka nyine byagenze gutyo, urugo rutameze neza cyane, rutari ikintu cyo kwishimira. Ikintu cya mbere udakwiriye gushingiraho mu gihe cyo gufata icyemezo cyo kurushinga ni ukurushinga kugira ngo uhunge ibibazo. Ushobora kuba ufite ibibazo bitandukanye, hanyuma ugasesengura ugasanga uramutse uhisemo kurushinga cyaba igisubizo cyiza cya bya bibazo ufite. Ibyo bibazo bishobora kuba ari ibibazo biri iwanyu mu rugo, cyangwa se nanone bishobora kuba ari ibibazo byawe ku giti cyawe. Ushobora kuba ukeka rero ko ari ibibazo bishobora kuzakemuka niba wenda iwanyu baguhoza ku nkeke, cyangwa ukabona bataguha umutuzo, umudendezo. Niba se hari ikindi kibazo ufite cy'ubukene bukabije, cyangwa ikindi hari ikibazo ushobora kuba ufite, ushobora kureba ukavuga uti iki kibazo nagikemura ari uko ndushinze. Reka nkubwire ngo nubidesida gutya cyangwa se nubyemeza gutyo, icyo gihe uzaba ufashe icyemezo kitari cyo. Kurushinga ntabwo urushinga kugira ngo uhunge ibibazo. Icya kabiri utagomba gushingiraho mu gihe ufata icyemezo cyo kurushinga ni ukurushinga ushaka nko kwigomeka ku babyeyi. Cyenda guhura n'icya mbere ariko ntabwo ari kimwe neza. Icya mbere cyari uguhunga ibibazo, icya kabiri kibaye gushaka kurushinga ushaka kwigomeka ku babyeyi. Ahangaha ni igihe ufite ababyeyi bashaka kwibagirwa yuko wakuze, noneho bagashaka kwinjira mu buzima bwawe cyane, bagashaka kugushakira uwo muzarushingana. Ntibemere amahitamo wowe urimo gukora, cyangwa se buri gihe ukabona badashaka yuko no kuguha umwanya wo kugira umuntu wowe wahitamo ku giti cyawe, bakumva ko byanze bikunze uzarushingana n'umuntu bazaguhitiramo. Noneho bimeze nko kwigomeka ku babyeyi, ugahita uvuga uti uyu nguyu noneho bari kumbuza badashaka, kandi wenda nawe nta na gahunda wari umufiteho, ikakayari uko gusa wamuzanye mu rugo, bagahita batangira gutera hejuru. Ugahita uvuga uti reka kugira ngo mbereke yuko icyemezo ari icyanjye kandi ari njye w'urushinga atari bo barushinga, reka mpite dushingana n'uyu muntu, mpite mwemerera ko turushingana kandi nta n'ibyo wari ufite muri gahunda. Icyo gihe uba ufashe icyemezo gihubukiweho, uba ufashe icyemezo cyo guhima ababyeyi bawe, cyangwa cy'agahimano, cyangwa cyo kubigomekaho, ariko icyemezo kitari cyiza gishobora gutuma urugo rwawe ruba urugo rubi. Hanyuma hari ugushaka umuntu kubera ukuntu ateye. Ibi ngibi nabyo ni ibintu bikunda kubaho cyane, ukavuga uti ndamushaka kubera yuko ni sexy, afite housing nziza, azanyuza mu nzira. Uyu muntu n'undi muntu wavuga yuko ari umugore wanjye, ko ari umugabo wanjye, yahita avuga ati warashatse kabisa. Ugasanga nicyo ngicyo ugendeyeho gusa, ugendeye kukureba housing, kukureba ukuntu umuntu ateye. Reka nkwibutse ko iki cyemezo uba ufashe, iyo ugendeye kuri iki ngiki gusa uba ukoze amakosa akomeye, kubera ko ukuntu umuntu ateye bihindukana n'igihe. Ukuntu umuntu ateye birahinduka, kandi noneho umuntu aranasaza. Ubwo ngubwo niba warakunze uko ateye, cyangwa muri ibi bihe by'uyu munsi, ejo cyangwa ejo bundi mu myaka 3-5 muri kumwe ntabwo uzi ukuntu azaba ameze. Niba warakunze uko ateye, uzahinduka wa muntu utangiye guhoza umuntu mubana ku nkeke kubera ukuntu asigaye ameze. Uzamuhoza ku nkeke ngo wazanye inda niba ari umugabo, cyangwa se ngo ukuntu usigaye umeze ngo wazanye ibiki n'ibiki, ufite uruhare ugize gute, ibintu nk'ibyo. Uzamuhoza ku nkeke niba ari umugore ngo yarabyibushye cyane, ngo ibiki n'ibiki, cyangwa se yarananutse cyane. Ugasanga urashaka kumugeranya muri wa wundi washakaga wa mbere, cyangwa se wa wundi washatse mbere, kandi wiyibagije yuko yagombaga kuzahindukana n'iminsi. Iyo rero ugendeye ku kuntu umuntu ateye, haba hari ibyago byinshi by'uko mu gihe kiri imbere uzamutesha umutwe, kubera ukuntu azaba yarahindutse, kubera ko azaba atakiri wa wundi washatse. Noneho hari ugushaka kubera kugirira umuntu impuhwe. Hari igihe wemera kurushingana n'umuntu kubera yuko umugiriye impuhwe, ugasanga ahubwo niwe
wa muntu wemereye kurushinga niba ufite ibibazo byinshi runaka cyangwa se aragukunda cyane ku buryo ubona uramutse umuhakaniye nagusaba ko murushinga ukamuhakanira ugatangira kumugirira impuhwe ukavuga uti ntabwo icyo gikomere yazagikira, ntabwo yazabivamo, ntabwo yazabishobora, cyangwa se ugatangira no kumutekerereza ukavuga utashobora no kwiyahura cyangwa kubera ko yanabikubwiye ukabyizera koko, ugasanga rero wemeye kurushingana n'umuntu kubera kumugirira impuhwe. Iyo rero urushinganye n'umuntu kubera kumugirira impuhwe atari uko umukunda cyangwa se atari uko wabyiyemeje, atari uko wabisesenguye ugasanga nicyo ugomba gukora, icyo gihe uba ufashe icyemezo kitari cyiza. Nabyo biri mu bintu bishobora gutuma urugo rwawe ruba urugo rutishimye mu gihe cya vuba cyane. Noneho rero icya gatanu ni ugushaka umuntu kuko afite umutungo uhagije. Ntabwo mvuze ngo nujya gushaka umuntu ntuzarebe kuri ibyo byose, of course n'umutungo uzawureba kubera yuko ukeneye kumenya niba hari ukuntu ahagaze, niba hari akazi akora, niba ntako, ibyo byose ukitegura mu mutwe kumenya igutegereje imbere ukurikije na status ye. Ibyo ngibyo birumvikana, ariko iyo iki ngiki ugifatiyeho kikaba ari cyo kintu cyonyine urebaho kugira ngo urushingane n'umuntu ukareba ku mutungo gusa, reka nkubwire ngo nshuti, amafaranga agura ibintu byinshi ndetse hafi ya byose, ariko amafaranga kugira ngo agure umunezero nyakuri biragora. Birasobanura ngo rero kujya mu rukundo ukurikiye amafaranga gusa uzasanga ururimo nabi, ururimo ureba wa muntu ariko ukumva aguteye ishozi ukuntu ntabwo ushaka kumukorera ibintu byose kubera ko hari aho ugera ukirimita bikakunanira, ugasanga uyu muntu muri kumwe ariko nubwo muri kumwe ntabwo ubasha kumuha icyubahiro nk'icyo akwiriye cyangwa se kumubona nk'umuntu w'agaciro, kubera ko nyine wamaze kuhagera ya mafaranga ntabwo akiraye gusa, ntabwo ari ikirangamiye gusa, yabaye aye n'ayawe, bityo ka gaciro wamubonagamo cyangwa se cya cyubahiro wamuhaga kubera ya mafaranga ugasanga ntukibasha kukimuha, kuko ubu ngubu usigaye umutandukanya na ya mafaranga wamushatse ureba, kubera ko nyine nawe akugeraho kurusha ukuntu icyo gihe wabusaga naho umufatanya n'ayo mafaranga cyangwa se umwitiranya n'ayo mafaranga ye, ugasanga wubaha ya mafaranga afite kurusha kubaha umuntu ku giti cye. Ikindi kandi ntabwo twakwirengagiza yuko amafaranga yoyoka, ashobora kuyoyoka isaha n'isaha, ibyo ngibyo nabyo ntabwo twabishidikanyaho. Warashatse rero umuntu kubera uwo mutungo afite, ndatekereza yuko uramutse uyoyotse bitagukundira yuko wicara ngo umare kabiri mu rugo urimo kwicirwa isazi mu jisho, urimo kwicira isazi mu jisho. Hanyuma ikintu cya gatandatu ni ukurushinga kugira ngo wereke umu ex wawe mumaze igihe gito mutandukanye ko wowe ubuzima bukomeje kutakomeretse cyane, ugashaka kumwereka ko ibikomere yagusigiye birimo gukira vuba, cyangwa se ugashaka kumwereka ko nta nabyo, kandi urimo urashenguka ushira, ariko ntabwo ushaka ko abibona, urimo urashenguka ushira ariko ntabwo ushaka kubyerekana, noneho ugashaka gukora ibintu abona kugira ngo umwereke yuko utarimo gushenguka. Uba wibeshya cyane, uba ukoze ikosa rikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo wa muntu ugiye kurushingana nawe umujyaniye imitwaro myinshi. Ntabwo icyemezo cyo kurushinga wakagombye kugifata kubera ko umu ex wawe ushaka kumwereka yuko koko wowe ubuzima bukomeje cyangwa ko wahise ubona undi muntu. Wakagombye gufata cya cyemezo cyo kurushinga kubera ko bya bikomere wa mu ex wa wundi mwakundanaga yagusigiye byakize kandi byamara gukira, noneho ukaba waranabonye n'undi muntu ukunda koko mugakundana. Gukundana rero nubwo nakomeje kubivuga cyangwa se maze kuvuga ibintu bitandatu utagomba gushingiraho kugira ngo urushinge, gukundana ntabwo biba bihagije gusa, nabyo ureba ibindi bintu. Nigeze kubikomozaho, ushobora kongera ukabireba muri iyi video, ibintu ugomba kureba mu muntu muzarushingana. Gukundana gusa ntibihagije, ariko nanone gufata icyemezo cyo kurushinga ugendeye kuri ibi bintu bitandatu byonyine, kimwe muri byo akaba aricyo ufata ukakigenderaho cyonyine, ugahita uhubuka ugafata iki cyemezo cyo kurushinga. Reka nkubwire ngo uba wikururiye amakara, uba wikururiye, mu Kinyarwanda bavuga ngo inkuruzi y'igikoba yikururira ikara. Uba ubaye nyine inkunguzi y'igikoba, yikururira ikara, uba ubaye nka ya nkunguzi y'igikoba. Reka nkubwire ngo uba wikururiye ibibazo byinshi, ntabwo uba witeguye kwinjira muri wa mubano cyangwa se muri rwa rugo utegura ko ruzamara ubuzima bwawe busigaye uri ku isi, kandi ubuzima bwakagombye kuba buryoshye, ubuzima bwakagombye kuba bushimishije. Ndagushimiye cyane rero, nibyo ngibyo nashaka kugukanguraho uyu munsi, nkwibutsa ngo nyabona icyemezo cyo kurushinga ni icyemezo gikomeye, ni icyemezo udakwiriye gufata kubera kuri guhima ababyeyi, ni icyemezo udakwiriye gufata kubera yuko uri kubigomekaho, ni icyemezo udakwiriye gufata kuko uri guhunga ibibazo, ni icyemezo udakwiriye gufata kubera ko ubonye umuntu ateye neza nk'igisabo gusa cyangwa se ari bogar, ni icyemezo udakwiriye gufata kubera ko ugiriye umuntu impuhwe, kubera ko ubona umuhakaniye bya bibindi.
ni icyemezo udakwiriye gufata kubera ko umuntu afite amafaranga menshi cyangwa se kubera ko ushaka kumuha ku mafaranga wowe ufite. Ni icyemezo udakwiriye gufata kubera yuko ushaka kugira ibyo wereka umuntu mwahoze mukundana. Fata icyemezo rero watekerejeho neza kandi wabanje gusuzuma, cyane cyane wabanje gusuzuma wa muntu ugiye kwemerera ko murushingana. Ndagushimiye cyane, ukomeze kugira ibihe byiza. Naho muri video itaha njye nari Shangazi Emma Claudine kuri Sek Channel. Ibuka gukanda subscribe, ibuka gusharinga n'abandi, ibuka gushyiramo comment, ukagira icyo tubwira, kwandika ukohereza kuri ntirenganya kuri yahoo.fr mu gihe ufite ikibazo icyo ari cyo cyose cyangwa se inkuru yawe y'urukundo wifuza gusangiza abandi. Ndagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha.